Kristo Yesu akuzwe. Padiri wa Radio Maria arakoze kuba ampaye aka kanya, byari byo byose sinabura icyo mbabwira. Icya mbere njye ku giti cyanjye no gushimira Imana iduhaye aka kanya ko gusangira ibi byiza byayo. Nari ngiye kuvuga ngo nabaye Simoni w'Isirene uyu munsi. Ntabwo nari nzi ko ndi busange iyi gahunda ya misa iriho, ariko Nyagasani ategura ibintu bye, yashatse ko ngera hano muri iki gihe cyiza kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana, dusangire iki gitambo cy'Ukaristiya. Nibyo kumushimira rero. Bavandimwe, rero namwe ndabashimira ko twasangiye ibi byiza bya Nyagasani. Bababwiye ko nkorera ubutumwa muri paruwasi ya Nyina w'Imana, ntabwo iri kure ya Kigali. Umuntu avuye hano yageze ahitwa mu Rukomo uri muri Nyina w'Imana, nabashishikariza kuzahagera. Hanyuma rero muri iki gisibo nabahamagarira koko gufatanya na Kristo uru rugendo rwo gucungurwa kwacu. Iyi myitozo duhamagarirwa kugiramo uruhare, gusenga, kwicuza ndetse no kwigomwa, ntitubifate nk'ibireba abandi twebwe bitatureba, twumve ko ari ifunguro duhawe kuko tutagomba gupfusha ubusa. Mu minsi ishize nandi kuganira n'itsinda ryabo twita abageni ba Kristo, ntabwo nzi neza niba iyo mvugo tuyihuriraho, ariko abitwa abageni ba Kristo ubusanzwe nabo tumenyere kwita abapfakazi, muri byumba tubita abageni ba Kristo. Mbashishikariza ku bijyanye no kwigomwa kugira ngo dukore ibikorwa by'urukundo. Nabajije ikibazo mbabaza ngo iyo uteze imodoka cyangwa moto ugiye ahantu, amafaranga y'itike utanze ari wowe n'uwo yahaye, uwo agirira akamaro cyane ninde? Ibyo ari byo byose uwo agirira akamaro cyane, bose bagira akamaro ariko nashyizeho cyane, uwo agirira akamaro cyane ni wowe uyatanze kugira ngo ugere aho washaka kugera. Twumve rero ko kwitanga ni twebwe mbere ya byose bigira akamaro, mbere y'uko bikagirira n'abo tubikoreye. Nabashishikariza rero ko natwe iki gisibo cyazatubera umwanya mwiza wo kwitagatifuza kugira ngo dufashe abababaye kuturusha. Nta utababaye, ariko hari abababaye kuturusha. Rero iki gisibo kizatubere umwanya mwiza. Murakoze mwese, rero ndabifuriza igisibo cyiza. Turagushimiye cyane mwe n'abasaserdoti bose bakorera ubutumwa mu paruwasi n'ahandi hose. Dusuhuriza abakirisitu rero muri paruwasi ya Nyina w'Imana, inshuti za Radio Maria Rwanda n'abandi bose kandi abakunzi ba Radio Maria Rwanda bose turabasuhuje. Dukomeze kugira igisibo cyiza. Nyagasani Yezu nabane namwe. Nawe kandi mo ushobora byose nabaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimujyane amahoro ya Kristo. Dushimire Imana.